none Imana irashaka iki? Afite amateraniro tugomba gukingura. Iteraniro rya mbere ya covid ni ry'Imana ikeneye. Mu by'ukuri ibintu twakoraga mbere ni ry'Imana ikeneye. Byunguye iki? Ni iki byunguye iki? Ni iki byunguye mu bwami bw'Imana? Ni iki byunguye abarikora? Ni iki byakwe Satani? Ni iki byamariye igihugu ribamo? Ni ukuvuga ngo igihugu niba abapolisi bafite ikibazo cyo kurinda umutekano bajya gusenga, bakabaze ko baza kurwana bageze mu rusengero, urashaka kubabwira ko ako kazi kandi twabongereye. Noneho iteraniro rihora rirwana, rihora rigambanirana, abari ry'Imana igarura, ry'Imana igarura. Niyo bambwiye ngo nta bintu by'Imana bikeneye, nta nyungu ifite mu ibyo bintu. Iyo turi kubisengera, avuga ati iyo turi kubisengera ngo Mana akingura insengero izo mu mitima, yaravuze ngo kumushimisha iminwa, imitima yabo ikamba kuri. Ni igiki Imana ikeneye gufungura urusengero rumeze gute? Ese ubundi abantu bo insengero zifunze bari gusenga ngo hari iki? Ese ni igiki twize muri iyi minsi zikinze? Muri make nshaka kubwira rero nicyo ububyutse bumaze. Ni ububyutse no kugira ngo izo ntumbi zongere zizuke. Uramasije kayo ngayo se cyamara Imana. Amatara dushaka gukora nayo kujya mu yene wite. Izira nsengero zikinze zikinguwe hari iki? Ni igiki twahindukaho muko twari tumeze mbere? Ni igiki twizeho se mbere? Kuri nge rero ngiye ikibazo mfite sicyo. Ngewe nzi neza ko yaravuze ngo nzatura muri mwe imitima niyo yabifunguye ne baguma mu rugo. Ogira ngo ngira abantu buzura insengero b'abanyabyaha, amaboko yuzuye amaraso n'ubugambanyi, wagumana abantu bari mu rugo bafite ubugingo buzima, kuko Yesu nazana akazabakora mu nsengero. Ntabwo Yesu azakufana mu nsengero. Yesu azaza abana abantu bamwizeye aho bazaba bari hose. Bamwe bazasanga baryamye ku gitanda, abandi bari ku rusyo bari gusya. Bivuga ko n'abantu mu mitima Imana ifite mu mwanya. Yaravuze ngo inguzu igira umwobo, inyoni igira icyayi, irabuza harami ku musaya. Ako se mu nsengero se Imana yavugaga? Ntabwo Imana yavuze ko ari muri aya mazu. Yavuze mu mitima y'abantu. Nicyo mvuga rero ngavuga ngo abantu bari gusenga Imana ngo insengero zifungurwa bakoreremo igiki. Ibitaramo uzakora nyuma ya none bitandukanye n'ibyo wakoraga mbere. Ku buryo Imana izabona ko yungutse. Rwose ingwino ukora igitaramo. Ni iki tuzajya kuvuga nyuma? Ni iki tuzajya kuvuga ko tuvuye muri stage? Ni iki twize muri ibi bintu? Ni iki twigiye mu miryango yacu? Ni iki twasomye muri Bibiliya? Cyangwa tuga muri social media ducyatinga tugwa? Ni ukuvuga rero ngo Imana hari igihe irambirwa amateraniro igakira y'ingufuri igafunga tukabyitirira abantu. Ariko ntabwo nigeze mbaza abantu, ese ni Imana yafunze cyangwa Satani? Ninde wafunze? Muri babiri ninde wafunze? Ari Satani n'Imana ninde wafunze insengero? Niba bishoboka amasezerano u Rwanda rufite ku bijyanye n'ububyutse mu itorero ni ayahe pastor? Bo Imana yavuze, hari Imana yagenaga ivuga numva. Aka nibyo nasonye mu dukayi. Nabonanye abantu ba kera banditse. Ku ngengizi nagize umugisha wo kwira data n'umupasiteri mu gihe cy'izabukuru. Urumva rero bakijwe kera muri za 70. Urumva muri za 70 icyo gihe bakijwe. Ako nagendaga mbabaza. Icyambere ngewe namenye. Nuvuga impano zarazimye. Kuko impano iziri gukora nizitunza abantu. Hari impano abantu bafite nk'igishoro. Izo zitunza abantu nyine. Uko impano ikoze baramushyura, baramugaburira. Ariko iza mpano z'umwuka wera ziba mu materaniro. Muri byavuze ngo ni biza kuraba Imana bateranye. Ngo bageze imbere yawe, urukundo ruba mu ijuru ngo rurabanezeza rwose. Ugusenga indirimbo byabo bikazamuka. Amateraniro abamwe ibihe bidasanzwe. Kugeza ubwo abantu bakina indwara zabo tutabimenye. Kuko mu materaniro ubundi y'abarokore y'abantu b'Imana bahuye, Imana irazikabana nabo. Yavuze ngo nimuhura muri batatu muje umutima nzabana namwe. Kubana natwe si ukwicara, ni ugukora. Imana ntijye bana n'abantu itari mu kazi. Ahantu Imana itari mu kazi yakorera, iba yaje gukora. Noneho tukumva Imana iri gukora mu mitima yanyu, tukumva amashimwe y'abantu b'Imana bateranye. Iyo ubona rero ibyo bintu bitakibaho, ahubwo abantu basanga aho bahurira baratikura, bararwana. Urebye abantu iyo bahura batikurana, barwanye, bafite ibyo bapfa. None nta bihe byiza amateraniro yabo. Abantu bagenda guterana bagiye kwerekana imyambaro, bagiye kwisobanura, bagiye kwivuga, bagiye kwirata. Ubona iby'amateraniro byarabaye ibintu biri social church. Ubona amatorero yaragiye aba ibintu biri très social kuruta kuba spirituel. Aho ubukwe bubera,
ahantu berekana abana babyaye, aho abantu berekana imiryango yabo, habera za amaniveriseri, nibyo bintu biba mu macaki. Ibyo nibyo ari guhamagara ngo bigaruke. Ibyo ntibabitegereza ngo byongere ngo ibi byose bavugaga nibyo ari gushakisha. Mana ajya bitaramo byacu byayimaze iki? Ngewe niyo gisengero. Nuhe musaruro byatanze? Ngewe kubwiza ukuri. Ngewe ubwira ikintu wenda abantu bashobora gutekereza ibintu byinshi. Ubundi insengero zifungura ngo zikorerwemo ibiki? Iyo zikinguwe zibamo iki? Ubajije abantu uti insengero zirakingurwa ngo bigende bite? Urashaka ko bazikingura ngo bige? Abanyamadini kavuga tuti amaturo. Urumva iyo zikinguwe abantu baza gusenga bazanye amaturo. Nizikingwa ntibatura. Ubwo ikibazo cyabaye ni uko bashatse gutora byabananira, ntabwo byabananira. Kubera yuko n'ubundi hari andi maserivisi bajya bakora batagutse. None rero kubera yuko twababwiye ko bazatura uko bakozweho. Ni ukuvuga ngo hari indirimbo bazaririmba, hari inyigisho bazigisha ituma umuntu atura ibyo atari yatekereje. Kwigishije abantu rero uburyo butari bwo, umuntu yagombye gukunda Imana ku buryo abigendana mu rugo. Abigendana mu rugo akabirarana, kuko niyo zakomeza kubaho ingufuri. Hari insengero Yesu yavuze muri Yohana 4, yaravuze ngo igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo abasenga Imana by'ukuri bayisengera mu mwuka no mu kuri. Imana ni umwuka. Ni ukuvuga ngo abantu bagombye kwibaza ngo insengero zitongeye gufungurwa. Nanakubwire ko hari izo bishoboka ko zimwe muri zo zishobora kuba ziri close totally, zitazigera neza zikaba zifunze, zikaguma gutyo zikarangira. Hari ziri mu manegeka, hari ziri mu bishanga, byose zizavaho zitujuje ubuziranenge mbese. Twari twabwiye Imana ko Imana iba mu rusengero. Afite dukwiye no kumenya ubutumwa bw'Imana mu kino gihe. Niba nshaka kuvuga rero ko ububyutse buragenda barabujyana. None se Daniel Babuloni barasengaga. Babuloni urashaka ko hari amateraniro bajyaga Daniel kangubaze Ezira kamugene Nehemiya uzanikoraga ngo yari umuziritsi wa vino. Ariko umuziritsi wa vino ubyumve neza ko umuntu uzirika vino y'umwami ntago ari vino yo mu kabari. Iyi nzoga umwami yanywagaho niho Nehemiya yararinze. Ariko uzana y'amasasho yasengaga. None se habagurusa uranga hari inzoga hari n'urusengero. Yozefu ari kwa wa mugore urava kwa hari urusengero. Ndashaka kuvuga ngo abantu nibazamura imyumvire bamenye ko dukeneye gukizwa naho urusengero rudahari. Rufungurwa, rukingurwa, tube turi insengero ziri mobile. Kera habaganyaho telefone zita fix, ndumva uzizi. Zaga ziri barega bakaraga gutya, ukakaraga ugomba kuyisanga aho iri. Ubwo rero babanze bamenye ko igihe cyarageze. Imana iri muri digital. Imana ntago ikiri bya kera. Narobe. Ubu ngubu Imana ni umwuka. Ibara nawe mu rugo, ibara nawe mu nzu, ibara nawe kuri moto, ibara nawe ku igare. Niba ngo abantu ngo baraguye, insengero ngo zarakinzwe, ngo none ngo nuko ngo baguye. Niba baragushijwe nuko insengero zakinzwe, ni ukuvuga ko nta buntu twari dufite. Nubwo nibyerekana ko nta buntu ufite. Ngo wari wubatse ku rusengero. Ni ukuvuga ko yagakizwa yaje gusenga. Hanze y'urusengero ibyo gukizwa ntuyimubaze. Igihe kirageze rero ngo Imana itesta abantu. Ibabaze ngo mwajya gukora iki mu butayu? Abayikunda by'ukuri mbese. Mwajyaga hehe? Kureba mujya kureba Yohana, mwajya kureba umuntu wambaye imyenda y'ibishura, mwajya kureba umuntu ufite ubwanwa, mwajya kureba ubintu bihungabanywa n'umuyaga, mwajya kureba iki? Imana ikeneye abarokore bahiye. Ashaka kuvuga ngo ngende umukirisitu indimu 108. Tero cya mbere ngende umukirisitu ni kwivuga nzahora ndiwe. Iyo ni ndahiro. Nzahora ndiwe mu bintu byose harimo na covid no gukinga insengero ngeza kugupfa. Ni ukuvuga ngo kandi ngo n'igihugu cyose cyamuseka. Umukristo mu rugo, umukristo w'umwanya kujya gusenga, umukristo umunyeshuri mu bihugu by'abakomunista badasenga. Umukristo uwo ni we mukirisitu. Niyo mpamvu urubajije impamvu urashaka kujya gusenga. Ni kugira ngo bakore ubukwe. Ati mbona uko ngora ubukwe, mbona uko ngora anniversaire yanjye, mfite ibyuma byanjye naguze ngomba kubiri gusaza be, naguze abiniforme yanjye ngomba kuyagira. Imana ikabareba ati ngo mu ijogoza se ubundi mbere hari igihe twadukora amateraniro atafite icyamari Imana nta nika twe Satani. Amateraniro twakora amateraniro nta cyamari Imana, nta cyatumariye, nta n'icyamari, nta nika twe Satani. Amateraniro adafite ubwo akabari hehe pastor? Amateraniro adafite
icyo amariye Imana, amateraniro adafite icyo atwaye Satani, nta n'icyo amuriye twebwe. Niyo mpamvu rero buriya hari igihe Imana ibirambirwa ikavuga ngo ndambiwe indirimbo zanyu, ndambiwe amateraniro yanyu. Hari igihe Imana irambirwa, ndambiwe amateraniro yanyu, ndambiwe indirimbo zanyu, sinkibumva, sinkibatega amatwi, iyo muzamuye ibiganza bisize amaraso simbumva. Ni Imana yabivuze. Kandi hari urusengero Imana, urwo rusengero rwe rusengero Imana yarutashye, irarutaha, iravuga ati ndambiwe amateraniro n'ibitambo byanyu, amaboko yanduye, amaboko yanduye n'ibyaha. Muvaniho izo ndimo birantukira sinkibishaka. Ubu rero yubajije abantu barashaka gusubira gukora birya bakoraga mbere. Bimariye iki Imana? Bitwaye iki Satani? Kandi kigutangaza n'abantu kwita bisi badakijijwe. Ubabajije ikintu amadini abamariye, bazi ko ari urusaku n'induru n'akamo. Nta kindi kintu bayazimo, bazi ko birirwa barwana, nta kindi kintu bazi ko nta kindi. None Imana irashaka iki? Afite amateraniro tugomba gukingura. Iteraniro rya mbere ya covid ni ry'Imana ikeneye. Mu by'ukuri ibintu twakoraga mbere ni ry'Imana ikeneye. Byunguye iki? Ni iki byunguye iki? Ni iki byunguye mu bwami bw'Imana? Ni iki byunguye abarikora? Ni iki byakwe Satani? Ni iki byamariye igihugu ribamo? Ni ukuvuga ngo igihugu niba abapolisi bafite ikibazo cyo kurinda umutekano bajya gusenga, bakabazi ko baza kurwana bageze mu rusengero, urashaka kubabwira ko ako kazi kandi twabongereye. Noneho iteraniro rihura rirwana, rihura rigambanirana, abari ry'Imana igarura, ry'Imana igarura. Niyo mbwiye ngo nta byo ny'Imana bikeneye, nta nyungu ifite mu ibyo bintu. Iyo turi kubisengera avuga ati iyo turi kubisengera ngo Mana kingura insengero izo mu mitima, iravuze ngo kumushimisha iminwa, imitima yabo ikamba kuri. Ni igiki Imana ikeneye gufungura urusengero rumeze gute? Ese ubundi abantu bo insengero zifunze bari gusenga ngo hari iki? Ese ni igiki twize muri iyi minsi zikinze? Muri make nshaka kubwira rero nicyo ububyutse bumaze. Ni ububyutse no kugira ngo izo ntumbi zongere zizuke. Uramasije ukayo ngayo se n'icyamara Imana. Amatara dushaka gukora nayo kujya mu yene wite. Izira nsengero zikinze zikinguwe hari iki? Ni igiki twahindukaho muko twari tumeze mbere? Ni igiki twizeho se mbere? Kuri nge rero ngiye ikibazo mfite sicyo. Ngewe nzi neza ko yaravuze ngo nzatura muri mwe imitima niyo yabifunguye ne baguma mu rugo. Ongera mu ngira abantu buzura insengero b'abanyabyaha, amaboko yuzuye amaraso n'ubugambanyi, wagumana abantu bari mu rugo bafite ubugingo buzima, kuko Yesu naza nagaza bakora mu nsengero. Ntabwo yizaza kufana mu nsengero. Yesu azaza abana abantu bamwizeye aho bazaba bari hose. Bamwe bazasanga baryamye ku gitanda, abandi bari ku rusyo bari gusya. Bivuga ko n'abantu mu mitima Imana ifite mu mwanya. Yaravuze ngo ingunzu igira umwobo, inyoni igira icyayi, iravuze arandi ku musaya. Ako se mu nsengero se Imana yavugaga? Ntabwo Imana yavuze ko ari muri aya mazu, yavuze mu mitima y'abantu. Nicyo mvuga rero nkavuga ngo abantu bari gusenga Imana ngo insengero zifungurwa bakoreremo igiki. Ibitaramo uzakora nyuma ya none bitandukanye n'ibyo wakoraga mbere, ku buryo Imana izabona ko yungutse. Rwose ingwino ukora igitaramo. Ni iki tuzajya kuvuga nyuma? Ni iki tuzajya kuvuga ko tuvuye muri stage? Ni iki twize muri ibi bintu? Ni iki twigiye mu miryango yacu? Ni iki twasomye muri Bibiliya cyangwa tugwa muri social media ducyatinga tugwa? Ni ukuvuga rero ngo Imana hari igihe irambirwa amateraniro igakira y'ingufuri igafunga tukabyitirira abantu. Ariko ntabwo nigeze mbaza abantu, ese ni Imana yafunze cyangwa Satani? Ninde wafunze? Muri babiri ninde wafunze? Ari Satani n'Imana ninde wafunze insengero? Ninde wafunze? Bati Satani wafunze. None se akaba ari ndi wagafunze? Turi Imana yagafunze. None ngibaza Imana agiye gufunga utubare, rero Satani afunga insengero. Ninde ufite inyungu mu nsengero? Ninde ufite imbaraga kuruta Imana? Niyo mpamvu uzibuke ko Paulo na Silasi bafungiye mu nzu, bararirimbye Imana ikingura gereza. Bararirimbye Imana ikingura gereza. Tugera ahantu kuki dukeneye ububyutse, kavuge wenda impamvu eshatu. Yego. Icyambere itorero rihinduka umunyu w'isi. Afite itorero eglise. Niyo ni eglise ni ifite gahunda n'Imana. Urona waje kundeba. Yego. Ariko waje dufitanye gahunda. Mwisi itorero ritanye gahunda na Kristo. Kuko ubu dutegereje ko Yesu aza. Turi kuri attent, dutegereje tufite rendezvous na Kristo. Kugira ngo dufite rendezvous nuko tuba twiteguye. Mwahanye gahunda, mwahanye isaha n'ibimenyetso. Nuza ndakubwirwa n'iki? Ni gute tuza kumenya ko Yesu yenda kuza? Impamvu dukeneye ububyutse ni ukugira ngo tube icyo tugomba kuba cyo.
Yesu yavuze amagambo 5 yaravuze ngo muri umunyu w'isi. Ni ukuvuga ngo isi imeze nk'isombe. Isombe sinzi muzi isombe. Isombe urayizi. Niba ari ikintu kibiha ku isi isombe. Isombe itagira umunyu, itagira amavuta. Babyita ihinduka umubirizi. Isombe nanone yigiye mu kirungo. Niyo mboga za mbere zihenda no muri hoteli. Uvuga uti mu biso ukakomande uti mu bisombe. Warayo baguca. Kwiki ibirungo. Itoro ryari kirungo cy'isi. Ikirungo cya politike, ikirungo cya ekonomi, ikirungo cya social, ikirungo cya spiritualite. Itoro ryagomba kuba igisubizo cy'ikibazo kiri aho riri. Itorero aho riri ryagombye kuba ari umunyu. Ari igisubizo cy'iyo societe. Noneho kiri Yesu yaravuze ngo muri umucyo. Iyo bavuze umucyo w'isi ntago ari umucyo w'umudugudu, ntago ari umucyo w'akagari. Iyo bavuze isi yakirwa n'izuba n'ukwezi n'inyenyeri bitatu turabasitari. Ubu byose nibwo butuma tugira identite. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu atagira ibyangombwa urinde nk'ubu waje hano mu bintu utakwibagirwa n'ibyangombwa bishoboka kuko uwakubaza uti urinde uzana piyesi. Iyo rero tudafite ububyutse abantu bibaza turi igiki bakavuga bati ni ikigo cya politiki n'abatekamutwe batwita imutagira icyangombwa bamwita uko ushaka kugira ibibyutse buje ko nta kimuranga. Eglise itorero rigira ibyangombwa kavuga ati aba ni aba Yesu. Iyo nta bubyutse rero bavuga ati ni abanyepolitiki icyo twita cyose tuba gutyo kuko ubonamo ibimenyetso by'uko turi abanyepolitiki. Ni ikigo cya politiki n'abatekamutwe n'abashonji n'abanyenzara ibintu byose iyo nta bubyutse icyo twita cyose kiba cyo. Dukeneye kuba umucyo w'isi, umuntu w'isi. Inzu yubatse ku musozi itabasha kwihisha. Umudugudu urwanda rusomwa n'abantu bose kandi ngo muri umutwe ntimuri umurizo. None itorero riri inyuma riri imbere. Itorero kibura ibibazo bite? Ni bande bakina ibibazo by'itorero? Ibaze kumva wajya ku muntu utazi iby'itorero ukajya umusobanura uti ndaje dore iby'igaburo ryera ubidusobanura. Abakina ibibazo by'igaburo ryera ayoberwa bya. Ni ukuvuga ngo itorero ritari mu bihe byaryo rijya mu batazi iby'itorero bakabwira ati turaje imbere yanyu mudufashe. Hari amakuru babizi itorero mufiki igaburo ryera ni igikize ati ngo Yesu yasize habaye iki ati twebwe ni urumva hari igihe bakubaza ati yabisize ryari ubwo yagiye. Ibyo nibyo bita kuba umurizo. Ko Yesu yavuze ngo muzaba umutwe ntimuzaba umurizo. Umurizo tuza huba umutwe tuza ahantu uri. Iyo mubyutse buje itorero riva mu mirizo iyo ngiye epfo aho umuntu wese arisuzugura rikajya aho rigomba kuba ku mutwe kuri some kurya abantu baritinya bakaryubaha. Niyo mpamvu rero dukeneye ububyutse. Impamvu dukeneye ububyutse no kugira ngo itorero ryongere rigire ibyangombwa. Iyo gutega ibyangombwa umupolisi wese arayifata. Niyo mpamvu nta identite dufite. Umukristo akagira icyangombwa akavuga uti uyu muntu umukristo waba uri mu kazi bakabate uyu murokore niyiba ntajya abesha nta matika ajyamo. Akaba ariyo identite. Igihugu cyakwicara kikabate ngo dufite ubwoba bateze ikibazo igihugu uyu ntabamo kubera iki ubundi ubwoko bw'abatambyi abantu Imana yarose bafite ikimenyetso cya Kristo bafite gahunda na Yesu. Dukeneye ububyutse kugira ngo tugire ibyangombwa. Nizo tutabugira rero tuzikwa ikintu cyose dusuzugurwa n'umuntu wese kuko nta muntu uhari. Icya kabiri gituma dukeneye ububyutse umuhamagaro misiyo. Buriya bajije abana bakiri bato igituma misiyo y'itorero bashobora kuyikubwira impamvu mission yego na vision y'itorero impamvu itorero ririho. Kuki itorero ririho? Kuki nakijijwe? Baje umukristo kuki nakijijwe kugira ngo mbanizo kuko n'ubutumwa twigisha n'ubutumwa bw'ibinyoma. Haleluya amen ndashima Yesu ko yambaye izo nibyo ntago abeshya ariko isi ntaje gutanga amazu kuko hari n'abantu bakijijwe batagira amazu bazapfa bagikodesha. Ubwo bivuze ko Yesu atari misiyo yamuza atariyo ntego yaje ngo abone ubugingo buhoraho. Twigisha ubutumwa rero buri hanze cyazanye Yesu. Umenye Yesu ntabwo wananirwa kubona inzu n'ibindi ariko ntabwo intego ya Yesu guha abantu inzu no kwiga kuko n'ubundi igihugu cyakujyana kwiga. Hari ibihugu bijyana abantu kwiga. Hari none uvuga ko ibyo bihugu hindutse Yesu. Tugiye kubiramya. Tugiye kubiramya. Hari umuntu akwihera inka akaguha inka atanasenga ntabwo ngo ayo Yesu. Yesu atanga birenze inka. Abantu baguha inka baguha inzu ariko Yesu atanga ubugingo. Hanyuma ikindi rero gituma tugomba kujya mu muhamagaro nuko ntabwo byose wari tuguma hamwe.
tukaryana tukaba nk'isangane ziri mu icupa. Buriya iriya mpamvu iyo abantu bari hamwe bararyana, ariko ubu ngubu byose nibuza akazi kazaba kenshi, wese abona afite icyo gukora. Iyo umuntu afite ikibazo mu itorero ajya kurega kwandi, ese ugiye kubwira umuntu utazi iby'itorero ubwo azakizwa ate? Nawe tekereza, ubwo niba ugiye kubwira umuntu ubari buzabwirize ukamubwira ibitagenda iwanyu, ubwo bizare. Pawulo yabwiye abakuru, wishyize hanze, yabwiye abakuru ati iwanyu nta muntu ugira ubwenge, yabwiye abakuru ati iwanyu mu Korinto ntawugira akenge, iyo mugize imanza ntimwiha rubanda. Kuki mwiha rubanda? Kuki mutashaka abo muri mwe bakizo manza? None se iyo umuntu agiye hanze kubwira abantu iri buzabwirize bazaza. Ni ukuvuga ngo udufite kampani igukora marketing, noneho abo dushaka abakiriya tukajya kubabwira ibibazo dufite muri kampani yacu, yego, kandi duteganya kuzajya kubabwira ko dufite produit nziza. none mwishyize hanze kubabwira ko dufite ibibazo binda kuduhitana. Urimo ubona iri torero Imana yakomeza kuryicarana. Nyine abantu nibo babaza, ubwo niyo mabwira mbere covid nyine biri ngibi, niyo nemera covid ibintu ngibi ni ibyo turi gutekereza Imana ikeneye. Imana ikeneye mwene ibi bintu bituma Yesu aseba agasebya nuko tumeze, kandi yarishyuye ikiguzi gikomeye ku itorero. Mukameme Yesu yishyuye ibintu igiciro cyose yarakishyuye, nta mwenda abereye mu itorero. Igituma mba umukristo yarakishyuye, ntabwo ikibazo kiri kuri Kristo, kiri kuri njye. Niyo mpamvu tugomba kuba umunyu w'isi, tukaba umucyo w'isi, tukabirwanya kusumwa n'abantu bose, tukaba bimberaho kuba imirizo. Tugomba kuva mu mirizo tukajya ku mutwe. Ibyo niyo avuga rero ngo dukeneye gukora iby'Imana ishaka, turi mu muhamagaro. Ntabwo nza gutinda, ariko hari ikindi kintu nshaka tuvugaho. Ni bande bakeneye ububyutse? Ni bande ndagira ngo abantu turi kumwe bibaze ni bande ububyutse kwabuvuze, ko ari igisubizo n'isi ikeneye. Yego, twerekanye ahantu ububyutse bushobora guhuza abantu batavuga rumwe, kuko urukundo rwaza. Urukundo rushobora guca amacakubiri kwa Korneliyo ibice 10. Petero yaravuze ati menye ko Imana itarobanura ku butoni mu mahanga yose. Ububyutse bwaca amacakubiri ayo ariyo yose. Ububyutse bwatuma ekonomi isaranganywa, kuko ubona abakire baryo kwabo, ibihugu bikize byikubira umutungo, ariko ububyutse yo buje n'abakene mwumva nabo bakeneye kubaho. Kameme ububyutse ni igisubizo cyo gusaranganya ekonomi. Ububyutse butuma abantu batiba nka Zakayo, yaravuze ati ndakuba abo nambuye kane n'abakene bamenye. Hari habaye ububyutse kwa Zakayo, ni ikibazo cyo kubaho. Hari abantu babayeho nabi kubera ko Zakayo yabibaga, ariko Zakayo niba akijijwe, urabona sosiyete ukuntu ibaye irakira. Zakayo n'umwe, none abantu uko akijijwe bagiye kubaho. Ibihugu bifite abantu byabuze abantu bihakazi kubera ko ahantu hari amafaranga usanga hari n'amabandi. Kavuga rero ngo birakwiye ko haboneka abantu Imana ihamagara bakaba igisubizo cy'isi. Ndimo mvuga rero ngo ni bande bakeneye ububyutse. Reka mvuge umuntu ku giti cye. Abantu batwumva nagiye mvuga mu buryo bwa rusange. Reka mvuge ko umuntu ku giti cye bishoboka yuko abona ububyutse. Agace arimo butaje. Oya, umuntu umwe wowe ngewe. Mbese nko kubaza ngo ibi bintu ndi kuvuga, ibyo ndi kuvuga, Imana ishobora guha umuntu ububyutse ari umwe. Imana ishobora guha umuntu imbaraga z'umwuka wera z'abandi. Imana ishobora gufata umuntu ikamugira stowa. Igisubizo ni yego. Wabisomye kwandi? Nabisomye mu gihe cyo kwa Mose. Mose maramubwiye ngo ndashaka guha abantu ububyutse, ariko nzafata umwuka ukurimo, umwuka ukurimo nkurimo nk'abantu. Uzi ko umuntu ashobora kuhera none tukivugana kamwe Imana ati Mana ngira depo, kuko ubona y'abantu bafite inganda, hari abita sikirisari, ugasanga hari umuntu uhagarariye uruganda. Abantu bahagarariye Imana mu isi, abantu bahagarariye ijuru, ku buryo ubutunzi bw'Imana, ubundi Imana ikenera ahantu ibintu byayo biviyo ngira bibika. Imana ishaka imitima ibikamo ibintu byayo, ntabwo Imana ishaka kujugunya ibintu mu kirere gipfa kujugunya hibonye. Ikenera umuntu ufite umutima uhindutse kugira ngo imusukemo imbaraga zayo, abantu bajye baza kubikura iwe. Ibintu by'umwuka ni ibintu umuntu asaba akabihabwa, akabibika, akanabitanga. Urumva rero Imana ikeneye umuntu. Mose rero yarateye atyo, yagiye kuzana ubuzima bw'abandi. Ninde muntu kutwumva witeguye kuvuga ati ndashaka ko Imana ingira store, ariko ikiguzi bigusaba, kuko ugiye kuvuga ngo uzahagararira uruganda, hari ibiciro bakwaka, hari cost, hari garanti. Ninde muntu ufite garanti yaha Imana akavuga ati Imana ndi hano abari ngiye gutuma. Mose Imana amuhaye umwuka w'abantu, irangije avuga ngo sinzaje kuva undi mu ijuru, uwo nagushyizemo ndayoraho mpabandi. Noneho yagomba guha abantu 70,
haza 68 nibo bitabiriye amateraniro, hasigara 2 bari guhinga bari mu mirimo. 2 basigaye bya Imana koko komande y'umwuka, komande y'izo mbaraga yari 70, haza uw'abantu 70, ariko mu iteraniro hari abantu 68 n'abandi 2 basigaye wabasanze mu mirimo yabo. Urimo wumva icyo bishaka kuvuga? No kuvuga ngo Imana ishobora guha umuntu ubuzima bw'abandi akabutanga. Wowe ubwawe ushobora kuba igisubizo. Ibintu by'umwuka Imana ikeneye depo store ibibikamo, ikeneye umuntu wakira ubutunzi bw'Imana kubera abandi, akabusharinga buratangika. Ariko iyo butangitse, iyo umaze kubona ubutanga neza, Mose asubirayo kwaka n'iby'abandi. Icyo niyo gituma Yesu yazaga yirirwa yigisha, bwakwira akajya gufata izindi mbaraga zo gukoresha ku munsi ukurikira, nko gucaginga kuko bateri niko mbese uturama bateri y'Imana dushyiramo umuriro wo gukoresha. Hanyuma Yohana mubatiza ko byagenze, yusomye rimwe mu 8 muri Luka ngo umwana arakura agwiza imbaraga z'umutima, ngo yuzuye umwuka barakiva mu nda ya nyina. Ariko ikiguzi byamusabye nyina, barabwiye nyina ati discipline. Afite kugira ngo umuntu ashobore kugira ibintu by'umwuka bisaba discipline. Nyina ntaza muzoga ni nyina Yohana, kubera ko umugabo ugiye kuza azahagararira Imana zaba dasanzwe. Ntaza muzoga, ntazi yo gusheshe. Discipline yo kurya no kunywa no kwambara, buriya nicyo bishatse kuvuga. Discipline yo kwa Yohana irimo ibice 3. Ngo ntazarye, Yohana ntazarye ibiryo byo mu nkono, ubuki bw'ubuhuru. Ntabwo abantu biteguye kwakira imbaraga z'Imana barya byose. Batoranya ibyo barya, kuko byose barabyemererwa ariko ntibafitiye akamaro. Icya kabiri, azambara umwenda w'ingamiya, ubundi discipline yo kwambara. Icya gatatu, umusatsi. Ibyo bintu bigora abantu 3: umusatsi, imyambaro n'ibiryo. Ibyo 3 ibyo Yohana agomba kumbagira. Ajya mu butayu, yaje afite imbaraga, ahagarara mu butayu akayabwiriza n'abami n'abategetsi, abasirikare kwikubita hasi n'abapolisi. Yari afite imbaraga. Umuntu kwitikira ashobora guhabwa imbaraga z'abandi. Ubwo rero ya command umuntu ashobora kuyikora tukivugana, akavuga ati Mana nditeguye ibyo bihe byiza ndabyumvise, ukabisohokera societe uri umuntu umwe. Eliya ari umuntu umeze nkawe, arabisaba arabihabwa. Nanjye ndi gusaba Imana ibintu nsengera, ndashaka kubwira Imana, Mana nyemerera mbikibindi cyawe, ngeze amazi kubasaraye, nyemerera ko afite umwuma, ungirira icyizere, ubitse ubwo butunzi bukomeye bukutangira. Pawulo yaratutunze cyane, Pawulo ntiyatugaburiye cyane. Pawulo hari icyo mugaya ibintu by'ubutunzi bingana iki, ariko irapeye yarishyuye. Yaravuze ngo nibagirwe ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere, ngo ndere icyo Kristo yamfatiye. Ntabwo ibintu by'Imana biri for free kuko babivuze barabeshya. N'agakiza ntabwo ari ubuntu. Icyitwa ubuntu nuko Yesu we yemeye akishyura ikiguzi cyo gukizwa, ariko iyo umaze gukizwa urakarinda. Iyo umaze gukizwa urapeya. Icyo peya ni igiki? Discipline. Petero yavuze ngo mwibuke ko kera mutari ubwoko, none muri ubwoko. Ngo niba wahamagayemo mwitaso ari uwera, namwe mwabera mu ngeso zanyu zose. Imana magambo cyo nshaka kuvuga rero mbwira bene data, umuntu umwe Imana ishobora kumuha ibubyutse mu Rwanda, akaba ari ubisoko. Umuntu umwe ashobora kubisoko yo kuza kuvomaho. Umuntu umwe, individi, umugabo cyangwa umusore cyangwa umukobwa wakwemerera Imana. Uwo ni umuntu umwe. Ndimo mvuga ngo ni bande bashobora kubisoko y'ububyutse. Itsinda rya kabiri, urugo, foyer. Wasanga muri minsi yo kujya muri guma mu rugo, Imana agira ngo irebe ko turi abantu Imana agira icyizere, twagumanye n'abana bacu n'imiryango yacu. Niki twasharingaga, twari muri filime, twari mu ikarita, twari mu biki. Imana ishobora guha urugo ububyutse. Kwa Korneliyo ibice 10 mu byakoze n'umurongo wa mbere gize n'8, ngo hari umuntu bahaga Imana we n'urugo rwe. Korneliyo yazanye ububyutse bwo mu rugo. Ni famille. Niho mbwira imiryango iteza amatwi y'abantu bakeya ko bishoboka. Ububyutse bw'abantu benshi kuri Pentecote mu bice 2. Ndashaka kubwira ko ibyo bishoboka. Hanyuma rero nenda gusoza, wenda hari ibibazo za kumbaza. Iyo nta bubyutse Imana itubona gute? Afite iyo nta bubyutse umuntu afite, yaba umuntu w'igiti cye, yaba ryatsinda cyangwa yaba abantu benshi. Itubona mu buryo butatu. Icyambere itubona nk'akazu yazi, akabushyushye ntukonje, aho utatu turi hagati.
turi abanyabyaha tw'abapagani ba buri ko duhora mu rusengero turi n'abantu bazima mbese turi bapenda byote turi abapandekote turi abantu byose tubibamo by'isi kumwe kuri mu by'isi kuri mu by'Imana Imana ikavuga ngo muteye isesemi ndumva mbihiwe namwe sinkibihanganira ushobora kuba wari utaruzi ibyo bitakuruka yego nta muntu ukabishaka urabanza ujya ubona urwana nabyo buri Imana yarwanye nabyo hari ibintu Imana yarwanye nabyo birifatafata ariko bigera ku rwego bw'ati ubwo nteye isesemi ngeze ku rwego ngiye kukuruka byayishuye 3 umurongo waho wa 15 iyo ntabubyutse abo bantu bose bitwa abantu b'Imana Imana yumva yakora vomisema yajugunya hanze karuka kandi kenshi ibintu mudoka nta muntu ubizi utubimenya iyo kubishyize hanze iyo bigiye hanze nibwo umenye ibyari biri mu nda kubigeze mu gihe yumva isesemi bifashe ikaruka ikajugunya yabwiye kwa Yeri ngo nzaheha kuruka gusase urumva aho magambo yumve nabi rakomeye iyo ntabubyutse Imana itubona gutebona nk'abantu nk'ibyo kurukwa wone birutse ahantu biri ibyo ahubwo hari igihe tubona nka toilette kuko aho yavuze ngo Eri naragutoye nk'umutambyi urangije abana be basamanira mu rusengero uracejeka ntiwabahana ubitaho ukurutanye ndumvuge ubaye toilette ngiye kuguheha guheha Imana igifata ibyemezo bishaririye iyo abantu b'Imana bageze ku rwego batamenya icyo bari cyo Imana ifata ingamba zirura kabati ndakurutse ndaguheshye yabati nzaguheha nguhane n'abana bawe iravuze ngo nta numwe mu bawe uzanamenya ko mugeze mukorera Imana ubwo ibibwira umuntu wabaga mu gitambye imbere ibibwira abantu bahoze bari mu gitambye imbere bakora umurimo w'Imana bavanga n'ibyaha bati ndakurutse ndaguheshye ndagukuruye Imana ikora ibyo bintu kubera iki iyo nta buzima umuntu afite nta kutumvira impamvu dukeneye impamvu ukuntu Imana kundi tubona nk'imfubyi iyo ntabwo byutse 14:18 Yesu yari yaravuze atumva ngiye kujya mu ijuru ariko sinzabasiga nk'iki cy'imfubyi no kuvuga ngo buriya ni ryari twumva ubyeyi twumva affection maternelle affection y'Imana y'umuka hari ubu byutse nibwo umuntu avuga ati Imana ukumva Imana ni papa kumvira hari ariko yo ntabwo aya madini tuba twicayemo ni ibigo by'imfubyi idini ritagira umwuka wera ni ikigo cy'imfubyi kuko nicyo kibaho mu kigo cy'imfubyi bararya baranamwe icyo batagira n'umubyeyi burya mu affection nyine nta kindi mvuye abana bararya bakamu cyo bajyana n'ingina nase nta babyeyi babura ariko bindi byose babibona nako dufite ibintu tubona mu rusengero ariko nta bubyutse nta buzima nta mwuka kumva ubupfubyi bwo kubura Imana mpamvu hijuru umuntu ati haje umuntu mukoma amashyi Imana irinjiye kuko nta Mana ihaba nta Mana ihari abantu ntabwo bumva Imana ntibari kuyumva yo nta tutumva Imana rero duhimba ibintu bituma bwira abantu kwihari ati ikomera amashyi ariko kumushuka akomera amashyi kizi ati Imana icyubahiro ikihese azamuna amaboko ayahende ikigo cy'ubupfubyi cya gatatu Imana tubona nk'amagufa y'umwe Ezekiel 3:7 umurongo wa 6 amagufa y'umwe mu kibaya inzira yo gushaka ububyutse rero no kwihana ibyaha nta handi byabonetse y'abantu bashaka ububyutse ikintu cya mbere amenya ko icyaha kizanana n'ububyutse niyo mpamvu abantu bose bazaba ububyutse ndimo mbwira abantu bose batiteguye kwihana bazakububyutse bazabwihorera ntibibaho iyo watse ububyutse uvuze ibindi bintu ntacyo bwaba buri bumare niba budakora ku cyaha oya ntibubaho ahubwo ntabwo icyo ahubwo ntibubaho ububyutse egare kwihana nta na hamwe habaye ububyutse kwihana kutabaye kandi dufite ibyaha bidutunze bifite akamaro tutavuga kubera igihugu dufitemo ikindi nta hantu na hamwe haba ububyutse abantu batasenga nta na hamwe uzabaze kuri Pentecote basenze 10 kuko rero barasengaga nta na hamwe Yohana yarasengaga nta bubyutse bubaho nta masengesho icya gatatu nta bubyutse bubaho nta jambo ry'Imana kwihana gusenga ijambo ry'Imana Yesu yuko baba intumwa za mbere bahoraga bashike kuvuga intumwa zigisha
bakanyagura umutsima bagasanga ibyo bakanasenga. Kwihana, gusenga, gusoma ijambo, ububyutse buraza, umwuka barakaza. Hanyuma rero icyo ushaka kuvuga nsoza mbwira abo turi kumwe bose, wenda ushaka ibibazo ushaka kumbaza, nabasha umwanya, nakwimye umwanya wo kumbaza. Oya, nta kibazo ko twashaka kugira ngo yagushyize ku mutima ngo gutegurira yuko abantu dukeneye kugira inyota y'ububyutse. Hari icyo abajije ngo ese ububyutse buzaza. Kano karere nababwiye ko umuntu umwe ashobora kugira ububyutse. Ugakantu umuntu umwe n'itorero rimwe byaba imbarutso, korali yaba imbarutso, gurupe yaba imbarutso, n'akarere kaba imbarutso, n'umurenge n'igihugu. Amakuru yizewe dufite East Africa harimo Sudani y'Epfo, Uburundi, karere k'ibiyaga bigari, uburasirazuba bwa Afurika, ariko ibiyaga bigari munsi ya Sudani y'Epfo ibamo umukristo burya. Kunya Tanzania irimo abakristo, na Kenya n'Uburundi n'u Rwanda na Kongo. Mizinga Imana yazigamye. Ubwira urebe hepfo y'ibyo bihugu, urebe na ruguru, urasanga nta karimana yabitse hagati aho, kuko uturutse ku nyanja y'Abahinde ukagera ku nyanja ya Atlantique hariya Kongo higera gace kose Imana yakabitse mu itorero. Itorero shobora kuba rimeze gutya ari akazuyazi ariko uri hari. Ubuye akazuyazi washyiramo akariro gashyushye. Kandi ntibutse ko ahantu umuntu wigeze yonsa, itorero riba muri jardin féminin. Yego. Umuntu wigeze wonsa, umukecuru, mama wawe, mama wanjye, w'imyaka 60. Burya igihe cyose niba yaronkeje yakongera konsa, uramutse umuhaye ibirungo, akarya isombe, akanywa igikoma, umukecuru ari ukamuha akana kazi koga, kakonka umukecuru amashereka akaza. Bivuze ko nubwo tumeze gutya amashereka arimo. Amen. Hakeneye gusa ibi bintu bitatu. Nitugira inyota yo kwihana, inyota yo gusenga, inyota yo gusoma ijambo ry'Imana, amashereka azaza. Icyo nicyo nabwira abantu. Turagera hano Imana tureka burundu, ntabwo twahombye kubwo twadekarara fayite. Afite y'umuntu acukora muri business agahomba, ahita acyita kudekarara fayite, ugatanga ibyangombwa ati ni namba gute ngiye narahombye, akuraho imisoro ko wagiye. Twe ntidushobora kudekarara fayite ngo tuvuge ngo byarazi, kubera yuko dufite ahantu twajya gukomanga, kandi dukomangira yiteguye kutwumva, kudutega amatwi. Komange muzakingurirwa muse muzahana. Harimo rero n'ufite ikibazo ushaka kubaza. Pastor, ntabwo ari byinshi, hari ibyo natekereje ariko n'ubundi mwagiye mubikomozaho, kandi Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha kuko uburyo mwari mwabiteguye biragenda bisubiza ibibazo byinshi, ku buryo hari ibyo nagenda ngashyiraho nkavuga nti iki kuba kibajije ubu ngubu kirageze. Ariko muri make ikibazo wenda cyaba kibazwa na rusange, ni ukuvuga ngo mbese ububyutse tugaruke hano iwacu mu Rwanda, tubutegereze ryari, tubutegereze dute? Twumvise ko muri aka karere k'ibiyaga bigari Imana ihibiki itorero, noneho tugaruke mu Rwanda, harimo abasaza badukurikiye navuga ngo babwenjoyinze kera, uyu munsi baba bafite agahinda bati se koko Mana niba tubwakera utabugaruye, bwibura dububyutse bushya ariko twongere twumve ibihe byiza biturutse mu bubyutse. Twitege mu Rwanda ko ukurikije wenda nk'umuntu wabayeho muri ubwo bubyutse bwa mbere akaba akiriho amasezerano, nayo masezerano itegeki. Ububyutse twabonye ko umuntu ashobora kubusaba akabuhabwa, ko Imana yarabyemeye. Yesu yaravuze ngo ufite inyota ze nzamuha amazi. Ariko niyo abantu batabishaka, hari n'igihe Imana izana ububyutse abantu batabushaka, batanamutegereje. Ariko niyo Imana ari ibyizaniye, hari abantu itegura. Ntabwo Imana igikora ikintu idateguye abantu. Kugira ngo ivane abantu kwa Farawo yateguye Mose. Kugira ngo ijye kubaka urusengero rw'i Yerusalemu kurusana, yateguye ba Kuro bajya gusana, ba Nehemiya na ba Ezira baragenda. Imana toujours ikorana n'abantu ariko bari maso biteguye. Abantu kenshi rero ndimo mbwira abasaza n'abantu bakuru ikintu bakora, bajye mu makaye bareba aho babyanditse. Ndavuga ibyo mu karere k'ibiyaga bigari, kuvuga abo mu Rwanda, babanze bari amakaye, kuko kugira ngo ba Nehemiya batahe bajye mu makaye basanga biranditse ngo mu myaka 70 twagomba gutaha, asanga byarahanuwe. Ubwo buhanuzi bwo mu makaye nibagende bongere bunyuze mw'amaso, bari ibintu Imana yavuze.
noneho by'umwihariko ku itorero ryacu ubu ngubu faze igiye gukurikiraho ni ububyutse. Tugiye guca muri iki kibaya kimeze gutya, abantu nyine batake bavuge bati turapfuye, ariko basange Imana yari bakeneye. Amfite nta bubyutse bubaho abantu bari busy ntibibaho. Iyo umuntu rero amaze kuba free, harimo abagiye gusenga, wenda asengera ibibazo bye personnel, Imana igenda izanemo icyo bita umwuka wera. Ikindi ni insengero zifungwa, wasanga aricyo bishatse gusobanura ko zishobora kujyaho ingufuri, kuko ntabwo zafunzwe n'umuntu, zafunzwe n'icyorezo. Ntabwo zishyizeho ingufuri, ni icyorezo cyaje, nta bushake bubi umuntu yazanye. Ni ukuvuga ngo ariko buriya ni n'ikibazo. None se ubundi covid ntiri mu ndwara Yesu yakiza? Ariko urebye ukuntu covid isa, uyibajije ikakubaza, mukavugana na covid niba igira ivuga, yakubwira ati nanesheje abantu bose n'abanyamadini nakiza imfunguzo. Narabashoboye kuko ntawabwira abantu ati ngewe rwose umuzazi wanjye. Barya bari bavuga bakora ibitangaza, bari hehe? Bavuga bati twebwe nibakingure. Ntabwo ubushize aratubwiye ngo bari mu myobo, nibajya hariya mu bigo bya hariya abantu barwaye, bajyeyo bavuge bati twebwe baganga nimwegereyo dufite imbaraga, kuko umuntu uri guhumeka wabuze umwuka n'umusangira umwuka ukaza vraiment ntibigaragara. Ibyo ntabwo uri kubibaza. Urumva icyuma cya covid, kiriya cyuma kirahenda n'igitanda na serivisi zimugendaho. None covid irazikaniga umuntu, none rero wowe wajya kubwirwa guhamagara abantu bakanga abandi. Genda utanga itangazo ryo gusaba inzego zishinzwe ubuzima, uzibwire ko wowe itajye gufata ubwo bubasha ufite, baguhe sare wabutugiriye neza, kuko umwuka nabazamo uyaha bikagaruka, umuntu arazazamuka tumureba. Ariko no kugira ngo abantu ibintu bijyanye no gusenga, buriya harimo n'ibindi bintu bikomeye bisa nkaho Imana itagikora. Imana covid iruta Imana, ariko abantu bazagenda aho bari bisubiremo batekereza, bavuge batari ko bizageza ryari twasenze nyamara ko Imana tukiza bino bindi. Ibihe bibi rero turi gucamo, isi iri kunyuramo, ni bibi ku isi, aho ku itorero bizaba byiza. Ubu ngubu umuntu yavuga ko ari bibi kuko tutagiye muri bya bitaramo byo kujya kwinezeza, ariko ushobora gusanga abantu muri iyi minsi bari gushaka Imana, bagiye kuburuduka yitwabo barebe ngo ese Imana yavuze iki. Noneho uri abantu bakuru bavuga ngo bitware gute, bajye mu makaye barebe iki Imana yavuze muri kano karere k'ibiyaga bigari, barebe iki Imana yavuze ku itorero basengeramo. Bazasanga Imana igiye gusuka ububyutse muri kano karere k'ibiyaga bigari, isi yose ize guhaha. Ariko birasaba ngo abahagize abantu baba maso, ubu kino gihe turimo bakaka kurangara, ko ububyutse no kurangara ntibijyana, kubisaba ikiguzi. Twasanze ibintu bine bagomba kuba bujuje: inyota, bakumva babajwe no kurimbuka kw'abantu, bakumva agahinda karabafashe, nk'inyota ufite yo kugeza abantu ubutumwa bwiza. Tubonye abafite inyota yo gusenga, abafite inyota yo kwihana, abafite inyota yo gusoma ijambo ry'Imana, aba bantu bajya kubona Imana basukira ububyutse bakaduhaho. Iby'Imana umuntu arabisaba, akabibika, akabitanga. Ubwo nicyo kintu yagira abantu. Hanyuma abajene bakiri bato, dufite abasaza, abajene batigeze babona iby'abasaza bafite, bo bazi ko bazi nyine ku ibyo basanze, bazi ko ari byiza, ariko byahozeho. Ariko nakubwiye ko n'ubundi bya kera si byo dukeneye, kuko kera impamvu byari bikenewe yarijyanye n'icyo gihe nyine, ariko byakoze mu gihe cyabyo. Ariko ubu ngubu dukeneye uyu munsi aka kanya imbaraga dukeneye nizo gukemura ikibazo dufite none. Ntabwo imbaraga dukeneye zo gukemura ikibazo cyarangiye. Ibyo muri antikite ntabwo tubigarura, kuko abantu bari bariho no kubatekerezaga byarahindutse. N'ibibazo twari dufite sibyo biri uyu munsi. Ubwo rero dufite ibibazo bidasanzwe, kandi si yihuta. Hakwiye kuza imbaraga zikemura ikibazo kiriho ubu. Hakwiye kuza n'ubukirisitu buhangana n'ibihe turimo. Hakwiye no gufungura insengero zigafungurwa zitaje kongera gukora ibyo twakoraga mbere ya covid, ahubwo tuje gukora iby'Imana ishaka none. Kaba navuga rero ngo soza umurongo nabaha basoma 12 mu Baroma, avuga ngo muhinduke rwose, ugize imitima mishya. Ukuvuga umutima mushya na Imana ishyira bwa butunzi, kugira ngo umenye iby'Imana ishima kandi ishaka. Ko Yesu yigeze avuga ngo ntiyakora ikosa ngafate umutobe wa vino awusuke mu mufuka washaje. Ndimo mbwira abantu rero ko ikintu Imana ikeneye, Imana ifite imbaraga yabuze aho izishyira. Ntiyafata vino
umutobe mushya ngushyire mu mufuka ushaje kuko umufuka watoboka nabyo ni gasandara. Yeah. Imana ntiyafata ngo ikiremo gishya kiri ku mwenda washaje ngo umwenge warushaho kuba munini cyane. Bivuze ko ikibazo kitari ku Mana kiri kuri twe. Wa mukecuru wagiye gusaba amavuta kwa Eliya kwa Elisa yaramubwiye ngo ugende utire ibibindi ntutere iki atire ibibindi ngo amavuta arorera kuza ko ibindi bishize. Ni ukuvuga ngo amavuta arahari, imbaraga z'Imana zirahari. Imana ikeneye abantu ikoresha. Imana ikeneye ibibindi byo gushyiramo imbaraga zayo. Imana ntabwo ifite ishyari, nta kitegereje. Imana ntubirababaye kuko ari bari kurimbuka, harimo ari gupfa none batamenye icyo Imana ishaka. Nimo mbwira abantu bubatse uteze amatwi ngo isaha ni iyi, igihe ni iki, umunsi n'uyu, ukwezi n'uko, nibitegura Imana ikora ibintu bikomeye muri kano karere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko mu Rwanda ruzuyemo amadini n'isengero zitagira ko zingana. Abantu bagiye mu bushake bw'Imana byo kwitiranya ibyo biterane n'ububyutse. Ububyutse nibubuza twabonye kiranga ububyutse n'ibidasa ibijya gusa ubise kandi atari byo bitiranye. Ububyutse nibuza ari abantu bazavuga ukuri ko mu mutima, kandi igihugu kizunguka ko hazaza umugisha uvuye ku Mana. Numva rero nanjye numva ndi kwifuza ko ibihe byiza Imana yavuze sinshaka kubyigisha no kubivuga, ndashaka kubibamo ko nabonye bishoboka. Nabonye bishoboka, navuze ibi bintu ariko umuntu ibintu ngomba kuzabibonaho nkicara mu iteraniro ryuzuye Umwuka Wera. Pastor, niba uri umwe mu bantu bagize umugisha wo kubaho muri ibyo bihe basenga biti bya kera, nubwo dusanze dukwiye gusaba ibihe bishyashya kugira ngo tubone igisubizo gikemura ikibazo kiriho uyu munsi, mu masezerano u Rwanda rufite ku bijyanye n'ububyutse, hari abantu bafite amatsiko barimo n'aba bajene wari uvuze bari ubu ngubu kugira ngo bamenye ko uko itorero barisanze ubu ririmo induru, ririmo abarwana, ririmo bagira bate atari ko byahoze. Niba bishoboka amasezerano u Rwanda rufite ku bijyanye n'ububyutse mu itorero ni ayahe Pastor? Nge ntabwo ndi uwa kera cyane, ndi uwo mu gihe cyanjye. Umuntu mu gihe cye niho kera hiwe, ariko ayo nabajije ayo Imana yavuze, hari Imana yagenaga ivuga numva aka nibyo nasomye mu dukayi nabonanye abantu ba kera banditse kungengiza. Nagize umugisha wo kugira data n'umupasiteri mu gihe cy'izabukuru, urumva rero bakijwe kera muri za 70 urumva muri za 70 icyo gihe bakijijwe. Ako nagendaga mbabaza icyambere ngewe namenye ibintu byabaye mu Rwanda uko bikurikirana, uko bihe bikurikirana. Nagize amahirwe yo kwicara ahantu kubera ko aya matsiko mfite n'ububyutse mvuga, nagiye njya gushakisha umuntu wese nkeka ko yaba afite amakuru. Nagiye ngira amahirwe kabura umukecuru kamwegera, nagiye maze abanyogukuru batakibaho. Imana yagiye ivuga ibiki, ibintu byose byabaye mu Rwanda n'ibindi bizaba Imana yarabyerekanye. Ariko reka mvuge ku bijyana n'itorero, ikintu kiriho cyo cy'ukuri abantu kandi hafi ya bose nanasaba ikindi gihe mu biganiro n'ubona uburyo watumira abo bantu bakuru, ukabona umuntu mukuru ufite ayo makuru uhari, Imana agiye ibibabwira bahari bahicaye, uzababona baracyahari. N'abahari bazakwandikire baguhe nimero babwire bati turahari dufite amakuru. Nuko Imana ibintu yavuze ikamvuye ku itorero ryacu, mbone kuva ku gihugu no mu karere, yavuze ko itorero ryacu rizasuzugurwa rikamanuka. Yabonaga ngo abo bantu beretswe ubwo butumwa babuzana, yo ne itorero ryacu rizasa nk'irijya mu mwobo rikamanuka rikagira hasi hanyuma habaho ngo ryamara kuhagera umuntu wese akarisubiza rizamanuka rigere kuri nkaho gutangira nivo yo hasi. Ubundi muri entreprise hari ikintu bita growing, ukuntu entreprise ikura ikavuka igakura igakomera ikagera kuri maturité, yamara kuri maturité ikongera ikamanuka ikadikrina ikagera hasi. Dadepe niko byayigendekeye, yarazamutse irakura irihuta, itorero ryageze ku rwego rigera kuri maturité, rigira abantu benshi, rigira amafaranga, rigira iki, rongera riramanuka rita mission, rigenda rikamanuka hasi rigera aho ryatangiriye mu mwobo. Ubu rero icyo namenye ndashidikanya kigiye gukurikira kandi nuko nirigera kuri hasi hanyuma kuri zero, rizatumagira ryihuta, ububyutse bukazamuka buturutse iwacu. Hanyuma kuko itorero Imana ribitse hano muri kano karere, i Burundi, Tanzania, Kenya, Sudani y'Epfo, u Rwanda na Kongo na Uganda n'u Burundi,
hari abantu imana yabitsemo ibimeze nk'ibishyito kera hataraza ibibiriti cyangwa simbizi igihe byaziye ariko najyaga mbona abanyagukuru bagafata umuriro igikara bagishyira mu ziko bakarenzaho ivu ntubone n'akotsi umuriro ukararamo bwacya mu gitondo agaserura agacana kase uyu muriro kutazimye ramwe muri nashyizeho ivu rero ivu riri hejuru y'itorero ariko umuriro nawe urimo cyo bakimenye abantu bose amenye ko umuriro ikara ryo guhera ntabwo umuka azava mu ijuru ari muri twe muri yavuze ngo ukuri yatugezemo hari n'abantu babitse iby'Imana yavuze nacyo kinatumye dukomera impamvu tutanava mu itorero ni imibyizi dufitemo itorero ryacu twaratuvumye twashyizemo imibyizi myinshi ufite imibyizi ahantu rero ntupfa kugenda ufite igipande ukaba ufite imibyizi ahantu ugenda twashyizemo imibyizi dukubitirwamo duhuramo n'ingorane ariko tubika ibintu Imana yavuganye natwe twagombye kugenda ariko twibutse iby'Imana yatuvuzeho tuti ntaho tujya tugume hano kandi abadusetse bose abafashe umwanya wo kuduseka bagiye kuzatangazwa no kubona itorero iri ngiri ryabaye akabarore rikaberamo ibyaha byose ntacyo cyatutakoze cyasigaye ntacyo twasize twarandagaye twambara ubusa umuntu wese arabibona ariko igihe kigiye kugira Imana ngo dusubize ubwiza turyohe twambare twifuzwe umuntu wese yongere kujya yifuza ku mupande konti mu by'Imana yavuze rero yavuze ko itorero ryo mu Rwanda rizakanguka rikabyuka Imana ikaribyutsa amagufa akegerana urukundo rukagaruka imitsi ikajyaho inyama zikajyaho hakajyamo umwuka hanyuma Kongo igafatwa Burundi bugafatwa akarere kose kakaka kamara kwaka tugasubiza ubutumwa ahandi bwaturutse bazimye bya bihugu niyo mpamvu urubona buri hari n'igihe ubona abantu bamwe batangiye kugenda ibi bintu buri hari ikintu ukwiye kumenya no kubona bimwe mu bimenyetso bijyana n'ibyo bintu ndi kuvuga ko bifite ibimenyetso ko ari igihe cyabyo izi ntambara zo mu karere ni intambara ubundi ikintu kiri negative ni ikintu kibi ariko icyo intambara zakoze zafasha abantu bari muri kano karere zibakwirakwiza ku isi yose nta gihugu wapfa kujyamo ngo uri umunyarwanda cyo ku isi nta mujyi wajyamo ngo umushake umuburi dushobora kubyita ko ari ibisanzwe ariko no kugira ngo nabo bazakiyo bari abandi bajye bakira abamisiyoneri baturutse n'ahangaha bajyanye ubutumwa bacumbikire buriya niko Imana ibanza kubikora yabanje kunyanyagiza abanyarwanda dere tuzarusha abandi ko twahuye n'akaga abandi batigeze bahura nako tugira abantu benshi bari ku isi aya matiku n'inzangano no guhigana bizashira haza urukundo abantu bakira ubutumwa dukuze ubutumwa mu mahanga yose ibyo rero bigiye kuba bikurikira n'ibi bihe turimo twebwe turi muri process ngewe ndi gukora mu itorero ryacu ntabwo ndi kurangazwa n'ibyo ndi kubona ahubwo ndi kureba next step kizakurikira n'igiki kizakurikira nuko Imana iri gutegura ububyutse kandi ubwo byutse Imana yavuze ikintu kizabaho namenye cy'ukuri n'abandi barakizi abo muzaganira barakizi nuko nibwo butegura kuza kwa Yesu ari kuza agomba gutwara umugeni yakwiye itorero ry'akazu yazireba umugeni utambaye wambara ubusa ntawe wamujyana umugeni akwiye kuba yaribye yaberewe yiteguye itorero rigiye kumera ryambara ubwiza kandi amahanga azatangara abantu bazatangazwa n'ibintu Imana igiye gukora ibikoreye mu itorero bavugiye bati bigenze biti Imana iratugenderera impunzi zigaruke hari impunzi zihunga itorero abantu bakava mu itorero bakagenda nk'urugero i Betelehemu hateye inzara Nawomi aragenda na Rusi Nawomi Kiriyoni Maharoni na Elimeleki bahunze inzara ateye Yerusalemu dufite abantu bavuye mu itorero kubera ibibazo babonyemo n'abatagisenga n'abaryanze ariko Imana igiye gutanga amakuru itange umuntu wese amenye ngo Imana yagendereye Betelehemu Nawomi avuga ati nta mpamvu yo guma Mowabu abantu bagiye gutahuka bava Mowabu basubire i Betelehemu ko Imana yagiye kwagenderera ikindi nabwira abandi bantu hari igihe tuba mu itorero Imana igasa nk'itahaba kuri ibi bihabera abantu bose Imana iba mu cyangwa ntayo kankubwire hari igisanzwe isezerano yigeze igenda kubera ibyaha byakozwe no kwa Eli ijya mu Filisitiya ariko isanzwe y'Imana yaragarutse cyane kandi yazanye n'indishyize akababaro iyo zabayishyizeho amazahabu yo ku ruhande ihageze Dawidi aravuga ati ubu ni ibyishimo ngiye kubyina isanzwe yagarutse Imana izagaragaza ubumana bwayo abantu bavuga ati tutangariye Imana
ibi ngibi byo kurwanira imyanya bizashira, iby'amafaranga bishire, abantu bongere banezerwe bishime baramukanye, n'amahanga avuga ati burya Imana y'abapantekote ibaho. Akarere kariteguye kongera bizi, abakongomani abo bantu bakuru barabizi, abo muri Tanzania barabizi, Kiamuka ni umuryango duhuriyemo k'abapantekote, n'u Burundi barabizi impamvu dufite intambara nyinshi mu Burundi, muri hano iwacu kano karere, abo n'abamisiyoneri babanje kugenda, impamvu zabajyana zose igihe kigiye kuzageraho bari mu mahanga, Imana bakoresha ibintu bidasanzwe kuko bagiye bafite ikintu batwaye cyagishyitso barakijyanye, nubwo bahuye n'intambara nyinshi n'akaga n'ingorane n'ibiki, ariko Imana nigenderera u Rwanda, izagenderera n'aho abanyarwanda hose bazaba bari ku isi. Nibarangiza dufata isi, ni ugufata isi bana gufata akantu gato, ducana umuriro wa Pantekote, Yesu abone kuza. Muri aya masezerano Pastor, hari umusaza umwe twigeze kuganira, ariko duhana gahunda nyine ko tuzagera tukabiganiriza n'abantu binyuze muri ibyuma. Hari ikintu ukomojeho numva yakimbwiye cyuko ububyutse buzaba butegura kugaruka kwa Yesu. Ni ukugaruka kwa ngo nyuma y'ububyutse nta bindi bihe bizabaho ukurikije amasezerano ku itorero, ngo ni ububyutse buzazamura cyangwa se buzakangura itorero kugira ngo Kristo azarijyane ridahuze cyangwa se ridakonje. Urabona itorero rimaze, urumva itorero ntabwo ryapfa kurangira ko ryavutse kuri Pantekote, rimaze imyaka 2020 rikibaho. Nkubwiye ko kuba nta kantu dufite, ko ufite nako mfite, twagahawe n'ububyutse bwo muri Amerika, bwo muri Texas igihumbi kimwe magana cyenda na gatandatu, niho habaye ububyutse budasanzwe mu mashuri y'abana ba Bibiliya. Noneho umuntu wo muri Norvege ajya ari umushyitsi, arafatwa kuko ububyutse umuntu araburahura, abuzana muri Norvege, Suwede irafatwa, Scandinavia, Finland, Denmark, ibihugu byose biri hariya birafatwa. Ubwo bubyutse babukwiza sultani wacu muri Afurika. Aho kariro niko twagendanye kugeza none. Urumva ko birama, urumva kize imyaka 100 ntabwo biba expire, ntabwo bishira. Tuvuga imyaka 100 ishize, ibaze kubitorora rikibaho. Hari umuntu umwe muzima kiba ku isi, nyuma y'ibintu byinshi, umva ibintu ukuntu bikora, reba ikintu kirungo, reba ubwo bubyutse, kuba tukivuga Imana, tugifite Bibiliya, tukiririmba, nubwo tugenda turakazuyazi, ariko ako gashyuhe gake gakomoka aho hantu. Noneho rero ububyutse buzaza, bwo buzaza butegura umugeni wa Yesu. Ni ukuvuga ngo imyaka byazafata 5 10, abantu bazaba mu buzima wo kwezwa no gusarurwa, kandi bazaba ari itorero ryuzuye ubuntu bw'Imana, ku buryo umuntu wese avuga ngo iri ni itorero rya Kristo. Kristo nawe hari avuge ngo iri ni itorero ryanjye. Ubwo ari ububyutse butegura kuza kwa Yesu. Yesu agomba gutwara itorero riri maso, nubwo azaza abantu batazi umunsi aziyeho, ariko abantu b'itorero nk'ukuntu bimeze uyu munsi, abantu barahuze, barajagaraye, bari gusakuza, bararangaye, bari muri byinshi, ariko Kristo agomba gutwara itorero rimwiteguye. Utwara umugeni utambaye nawe urabyumva. Umukobwa afite ubukwe burahari, none uraje umuhanga akaze ku irembo ntabwo yambaye. Imana igiye gutanga umwuka wera kugira ngo itorero gitegure. Unyibuke ko umukazana Aburahamu niko byagenze, uze kugira ngo agende, haje umugaragu wa Aburahamu ajya kwa Rebeka, ararayo, bucya mu gitondo bagenda. Hagomba kuza umwuka n'uzatwara itorero, n'uzarizamura, n'uryeza, umwuka ari nk'amarene. Marene yita ku mugeni, akamwambika, akari ibintu byinshi cyane umugeni kwe kwitegura. Ntabwo Kristo yapfira itorero ry'akazuyazi, yapfira itorero ry'imbaraga. Abantu bose bateze amatwi bamenye ngo Yesu ntaje gupfira abarokore bakazuyazi, yaje gupfira abarokore ngo baba abanyembaraga nk'uko nawe yazigize. Numva rero nabwira abantu bose bategereje kuza kwa Yesu, be gutegereza ngo ese Yesu ntiyaziri uyu munsi, ariko amasezerano ntabwo ushatse kuba ko Yesu atazira ijoro, kuza ntiyavuze amatariki, ariko dutegereje ububyutse butegura kuza kwe. Ariko abantu bataha, umuntu yagira impanuka, umuntu yarwara. Numva rero umuntu ufite gahunda muri we yo kujya mu ijuru yakwezwa, kuko uwutejejwe atazabona Imana.
niyo message natanga. ya pastor dusoza rero Imana iguha umugisha cyane. Murakoze cyane. nta kutagize kandi ntekereza ko umuntu wese twabanye niba wakurikiye ikiganiro ufite gakayi ufite ahantu wandika wize kandi zirangingo ndabizi neza ko zizagufasha no mu gihe uzaba utari kureba ikiganiro uri mu kazi uri mu rugo iwawe nuzajya unyuza amaso muri ibi ngibi batwigishije babyanditse bizagufasha. hanyuma pastor twakomoje ko umuntu afite uruhare ni twebwe tuzagira uruhare kugira ngo ububyutse bugaruke muri twebwe kuko ni ingenzi n'uyu munsi n'aka kanya. icyo namaze kumenya ku by'ububyutse hari ububyutse bushobora kuba lokale urabyumva yego bukaba buri kubera ahantu bushobora kuba lokale bukaba nationale bukaba internationale. ni ukuvuga rero ngo mu by'ukuri umuntu ashaka n'uyu mwanya yateguriwe akaba ariho bihera abateguye tukajya guhaha iwe kuko iyo buhari tujyayo. ubwo ni uhita ugikatira ubwo ngiye kuvuga ntese none udukurikiye ashobora kwibaza ati none uruhare rwanjye ni uruhe natangirira ubu ngubu turi gukora ikiganiro kugira ngo ubyutse. urumva kwa Korneliyo ntabwo bigeze bamuteguza ariko yaravuze ati kame nkora ibihe byo gusenga amasengesho ageze kuri Imana yemera itumaho Petero ati aha hantu hakwiye ububyutse. Petero aje arababwira ati ndatanga kumva Imana ivugana namwe ubyutse warabaye. ndashaka kuvuga ko uwashaka yatangira none kuko gutegereza ngo bizikora ahubwo reka tutangire dutekereze ngo Imana yaba ari ngiye uheraho ugendera bari nanjye ntundeke numva ntawe kwe utegereza bizikora kandi ikiguzi cyo kwishyura gifite kwihana gusenga kwezwa gusoma ijambo ry'Imana ibyo se kandi iyo ufite inyota Imana ntabwo ifite ishyari ryo guha umuntu ibihe byiza. Ego umuntu yabaryaho nagiye mbona abantu bajya mu bukwe bakavuga bati ukajya mu gikari bakabakwakiriye nubwo haza kugaragara ibindi ibyo bintu bikomeye by'isi yose bizaza birahari ariko mu buryo lokali bw'iwe mu rugo korali gurupe aho twita icyabo bari mu gihe cy'umwuka ibihe byiza byaza birashoboka rwose. abantu badukurikiye ashobora kwibaza atese none muri iki gihe itorero risa naho riri munsi y'umurongo riri munsi ya ntabyitigise risa nkaho ridatanga icyizere. hari nk'iki utumenyetso nk'udushashi tuzatangira kugaragara ku buryo umuntu azahita avuga ati aha bwa byose pasiteri yavuze turabona mu itorero butangiye kuza. ni nk'utuhe tuzaheraho tugaragara azabona mu itorero avuga ati okay ibi ntabwo ari ibihe byiza ahubwo ubu ni ububyutse buje noneho. ni ryari tuzamenya ngo ise ibi bihe birimo biganisha mu bubyutse ntaba ari ibihe byiza gusa ni igihe uzajya kubona ukabona umuntu aravuze ati ngewe ndumva nshaka kwihana akumva ashaka kwatura ubona umuntu ashaka kwatura nta gahato uzamenye ko igihe cy'impeshyi cyegereje. nubona abantu batangiye umuntu akajya yicara ukabona mu mutima we arumva ashaka kwigira mu ijuru kandi ntacyo arwaye kumva kunze Yesu kumva kunze ijuru ukabona iby'isi nyine birahari yego akajya ku kazi yego akona n'umugenzi ukona avuye mu kigare cy'abantu avuye aho yahagararaga akahareka ntawe yiganye ari ubwe gusa umuntu avuga ati ngenda ashaka kwezwa zabye ati kuri umuntu afite ikibazo cye ukabona abantu bakunze Imana kuruta ukunda isi. nubona abantu urukundo rwatangiye kuza umuntu akumva kubabarira kuraje urukundo rumujeho azamenya ati ko agiye kuba ikintu bitasanzwe afite ibihe y'imvura igiye kugwa umuntu abimenya irakuba. ubundi hari abantu bajyamenya ko imvura igiye kugwa ubundi mu mubiri w'umuntu avuga ati ariko numva ubushyuhe buhari ashobora kuba imvura igiye kugwa kandi bikaba kandi ugasanga nibyo tugiye kuzabyumva rero. umubiri uzumva igihe kigiye umubiri n'itorero itorero n'umubiri wa Kristo akaba umutwe uzabona rero mu itorero umubiri uzajya ubyumva umubiri wa Kristo uzamenya ibihe bigiye kuba umubiri w'umuntu ushoboka tukamenya ko ikirere gishyushye cyangwa gikonje hazaba rero ibihe kigiye kuzabaho uyubona mu itorero abantu ntibakiyoborwa n'umubiri ibintu by'umubiri bigenda bimanuka ya mihango n'imigenzo n'amaritirijiya abantu bagiye gusenga bagiye kurepeta bisanzwe nibatangira kuririmba mubone bari kuririmba ariko ubone birahindutse ibyo bateguye mubone ntibikibaye haje iby'umwuka ashaka mutegura indirimbo 3 muririmba muri korali nimugerayo mubone imwe y'umwuka wikwemerera kujyamo kandi ukabona murahuje koko icyo kintu muhuje umutima afite rwose dukomeze muri iyo umuntu yoboye gahunda ubona umwuka ari kumukoresha ibintu bitari nk'ibyo byanditse mu makayi yiwe byateguwe uzamenye ko ibihe bitangiye kuza ubona umunezero
uvuga ati njye nuba nishimye cyane, umva abantu bakumbuye kugaruka mu rusengero, ubona abantu bakumbuye amasengesho bashaka kuyavamo, uzagenda ubona ibintu bigenda biza, ni ikirere gihinduka cyo mu buryo bw'umwuka. Muri makeya n'ubu utangira kubona ibi bimenyetso, ukabona umuntu ashatse kwihana icyaha yari yagize ibanga, kumva avuga ati njye nashaka kubana n'ububata bw'icyaha, kumva icyaha kiramugoye ati nshaka kwihana, kuvuga ati ariko nashaka gusoma Bibiliya uyu munsi wose, ndashaka gusoma ijambo ry'Imana, kumva ati ndashaka ahantu ngatuza gafite Bibiliya nkayisoma, ntawe umusobanurira, nta musatuzi waje uzamenye ko aba bantu bari kumva ikintu. Umubiri wa Kristo ariryo torero, uzumva ikirere cy'umwuka kigiye kubaho, kuko Imana ntiyakora amakosa gisuke umutobe ahantu hatatunganye. Intege ntigwa ahantu hose ibonye, hariho ibibuga by'indege, uribona mu Rwanda kubaka ibibuga by'indege binini, kubaka ibibuga by'indege binini gari kwakira indege nini, nawe ko abantu uzabona bafite inyota yo gushaka Imana, niko bazahazwa ibyiza byo mu ijuru. Ndabyiteguye nanjye. Amen. Pastor, urabizi iyo twahuye birumvikana amateraniro tuba twaremye ntabwo twabisoza, ibibazo ari byinshi, ariko n'ubundi uri umushumba wacu, uraduhugura kenshi kuri topic y'umwuka wera, twayiganiriyeho, abantu babaza ibibazo turagaruka barasubizwa, baranezerewe Pastor ku buryo bukomeye cyane. Uyu munsi twaganiye kuri topic ya kabiri ijyanye n'ububyutse, ndetse tumenya mu Rwanda muri makeya ibyo twiteguye, muhumure ntimugire ikibazo. Uyu munsi ntabwo bimeze neza, ariko turabizi neza ko hari ukuzuka, niba ariko nabyita, hari ukongera kuzanzahuka bikongera bigashoboka. Hari n'akandi bajye k'abayobozi, buriya Imana ikunda kusuka ububyutse, hari abantu baburera kurera. Ububyutse ni ikintu Imana izana akagira abantu bakirera. Nubona abayobozi b'amatorero batangiye gutekereza ku bubyutse no kuzuka, ukabona ntibimika imigenzo n'imihango, ahubwo bari gushaka abantu bagira ubuzima. Nk'ubu nk'urugero, nkanjye kuba Imana yashimye ko mu gihe nk'iki impa amahirwe yo kubona abantu mbwira, yego, n'ubundi nimba afite, ariko n'ufite n'abayobozi nabwira bagenzi banjye, kaba twahurira tukicara ahantu tukavuga tuti kuri kose dusengera ububyutse. Imana yumva abayobozi cyane, so ko Imana tubona abayoborwa, ariko Imana ikunda guha umuntu ikintu yayisabye. Ibyinshi biduha tutabisabye, ariko ikibi cyabyo ni uko tutayishima, ko twumva aririmbo muhanzi yaririmbye avuga ngo igihe tubona ibintu tukumva ari bisanzwe, tukumva byo bikwiye no kubaho, tukumva ko byari itegeko ni ngombwa. Nicyo kintu gituma Imana ishaka ko musabe muzahabwa, so ko Imana igorana gutanga ngo noneho ibi bifite amaboko ayigoye kurekura, ahubwo nuko ibyo yaduhaye tuyifata nk'ibisanzwe, tukumva ko bikwiye kubaho. Ihitamo no kuvuga ati ni mwansabye. Ubu rero ni ukuvuga ngo ntihagira abayobozi bantega amatwi babyumve, bicara kabwira Imana ngo Mana duhubyutse. Byoroheye Imana guha abayobozi ububyutse, kuko bamenya ko gukora management kubyutse bukeneye kujerwa. Iyo ububyutse bubaye abayobozi bataburimo barabuzimya, barabizimya, bitesha agaciro, bati ngibi ni iby'abasazi, ni iby'abaki. Niyo mpamvu ububyutse bukwiye guhera ku bafata ibyemezo ku bandi, kuko afite urumva niba umuntu ushinzwe abandi ari wowe uzi umwuka wera, ari ukora amasengesho, gufata abandi biroroshye, arabishyigikira. Abo hasi iyo bibabayeho babigumana mu byumba, ariko igihe kigiye kuzagera abayobozi, ubone umuyobozi w'urwego rufata icyemezo, aravuga Imana atamwaye, atarya iminwa, uzamenye ko ikizabikurikira ari ububyutse. Ubyumve neza, kuko nk'ubu ngubu ushobora guhagarara, nk'ubu ngewe nafite umuryango, ngahagarara nkajya imbere y'umuntu akavuga ati ngewe ni perezida w'umuryango, mpagarariye umuryango, ntabwo mbabeshye. Umuyobozi w'akagari agiye ku murenge akavuga ati mpagarariye akagari, nubwo umuturage akeneye umuyobozi, ariko hakwinjiza w'akagari, kuko w'akagari harimo benshi. Niyo nuvuga ngo ngiye imbere y'Imana nkarira, Imana ntimona nkanjye, imbonamwe abandi bose, imbonamwe umugisha w'abandi bantu. Niyo mpamvu abayobozi ubona batangiye gusenga bagahindura inyigisho, ntibashaka amafaranga ngo babeho. Impamvu y'amatorero akaba ari amafaranga bari gushaka, ukabona impamvu ni uko Imana ihabwa icyubahiro. Ibyo bakora byose kugira Imana ihabwa icyubahiro mu rusengero, bagashaka kumva icyo Imana ivugana n'iteraniro, bagashaka abantu bihana bagakizwa, kandi bakiheraho. Uzamenya atari ko ubwo bifasha abayobozi bizadufata mu buryo bwihuse. Ubwo rero ndimo mbona icyerekezo gikomeye cyo, kuko twajyaga tuvuga ibi bintu, ntabwo ari ubwa mbere tubivuga, ntabwo ari ubwa mbere turi kuvuga, ntabwo ari hari igihe umuntu avuga ibintu kuko hawe umwanya wo kubivuga. Twamenye tuvuga ibi bintu, ariko turi muri pozisiyo ituma ntawe dutega amatwi.
hari igihe uba muri pozisiyo ituma ntawakumva akandi igihe ujya muri pozisiyo ituma umuntu akumva. ubu rero turi mu rwego n'Imana izi neza tuziranyeho n'Imana. ibyo tuvuga tubiziranyeho n'Imana ku buryo n'ijuru naryo riza kwasisita bino biganiro, kubera ko neza duhagaze mu mwanya wo kuvuga icyo Imana itekereza ku itorero. niyo mpamvu rero Imana itubonamo n'abandi benshi yadushinze. niyo nsenga ndambuye amaboko ntabwo Imana imona nkanjye, Imana imona nk'umuntu yateretse ahantu kugira ngo nisenga nka Daniel nsengera ubwoko bwanjye, nsengera itorero ryanjye, nsengera abanyarwanda, nsengera akarere, ibone ko abo bantu hari abantu b'abayobozi biteguye kuba Imana yabaha ububyutse bagashyiraho n'ingamba, kuko ububyutse ni nk'umugezi. niba imigezi ije tugomba kugira amarobine tuti hano sterine turashyiramo amatiyo amazi arajyana aha. Imana yanga gutanga ibintu bidafite umuntu uza kubiyobora. niyo mpamvu Imana igiye gutegura abayobozi, mukabona abayobozi bamwe kugira ngo babanze guherwaho, babanze barire, bature ibyaha bya kiyobozi, ibyaha byo mu mirimo dukorera mu buyobozi bitazwi n'abakirisitu, tubyaturirane. niturangiza Imana ibona Yesu ku buntu bwayo, niturangiza duhagarare tudafite isoni, kuko nta muntu waza kukunseka ari njye muyobozi na waseka abagenzi banjye bo hasi. niba ngiye nteguye amasesho ntashobora n'abakristo bazayashobora. niba mvuga urukundo rw'Imana nkarushobora atari kuryarya, atari demagogie, atari teka mutwe, umenye ko ububyutse bugiye kuza. njyewe rero ku giti cyanjye sinzashirwa ntabubonye. iyi topic iyi donc iyi twaganiriye ni ikintu ntago ari ku kiganiro, ntabwo mukara bawuganira bahutunga, ntabwo mukara bawuririmba, ntabarawugira. ntabwo rona rimwe tuzicarana nawe tubirimo. hari igihe bizagutangaza noneho twicaye tutari kubivuga nk'ibizaba, tubivuga tubyicayemo, tubaza tuti ububyutse bugezeye. kuko niba ubonye Imana iri kuvugura itorero, Imana ntabwo ije kubaka leadership ya eglise for free bidafite impamvu. hari ikintu Imana igambiriye. ni ukuvuga ngo Imana igiye gutanga ububyutse muri community, ibanza kubaka community, ibanza management, donc leadership, donc administration, abaridazi, itegura abayobozi. Imana ishaka kuvana abantu kwa Farawo, ibanza gutegura Mose na Aroni, abaho integuza. Imana rero igiye kubanza itoranya abayobozi, ishaka abayobozi bumva bavuga rumwe n'Imana. Imana ifite ibintu iri kuvuga, Imana ifite ibintu iri gutegura, ikeneye umuntu uvuga rumwe nayo ku mushinga Imana ifite ku itorero. niyo mpamvu rero twebwe ntabwo eglise igomba kubakwa nka organisation yo hanze ka kampani yo hanze, ikigo cy'ubucuruzi, ahubwo Imana ishaka kubaka inzego z'umwuka ku buryo abantu bitegura ikubaka abantu isuka mu buntu bwayo bashobora kubugeza ku bandi. Paul abwiye Timoteyo ngo ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubibwira bagomba kwizerwa basha kubibwira abandi. Imana rero igomba gutegura abayobozi mu minsi mike itarambiranye, uzabona abandi bantu bari mu nzego z'ubuyobozi, bari no muri za guverinoma yewe, bazamenya neza ko Imana igambiriye kugira neza igihugu iciye ku itorero. Itorero rigiye kuba umugisha w'igihugu. Itorero rya Badeni ryari umutwaro, ryari fardo ku gihugu. Ubu itorero rigiye kuba benediction, rigiye kuba blessing ku gihugu no ku karere. Kubera ko nyiri itorero agiye kugaragara ko yarari ririmo n'ubwo yasaga ngo wasinziriye, agiye kubyuka cyaho umuyaga n'umuraba, narangiza avuga ngo mbega uyu ni muntu ki. Sanzwe igiye kugaruka mu Isirayeli, nimara kuhagera Dawidi abwira abatambyi ati mwiyeze mwitungange tuye kwakira sanzwe yagarutse. Uzabona abayobozi, uzabona abaririmbyi bahinduye indirimbo. Urimo ibintu bizakwereka yuko byahindutse. Indirimbo z'ibiryo n'imigisha n'amaviza zizarangira, kuko mu bibazo Imana ifite amaviza ntarimo. Amaviza n'inzu, ibyo ntabwo mu bibazo Imana yakemura vuba. Inzu, imodoka, amaviza, amashuri ni ibintu bito ku Mana, kuko uretse n'Imana n'ibihugu bitanga amashuri, bitanga amaviza, bitanga n'amamodoka. Ahubwo ibintu bitaba mu isi bitaba inahangaha ibyo Imana igiye kuzana. Kandi kibutangaza u Rwanda abantu bazarutangarira, kuko abantu Imana yamaze kubestara ahantu, yamaze kubategura ahantu, yamaze kubatereka ahantu. Hari abantu batazwi baza gutega amatwi bicaye ahantu batagaragara. Dufite abantu bagenda nijoro ba Nikodemo ariko bazi Yesu. Dufite ba Yosefu bari aho bazi Yesu. Abantu bagiye kuva mu myobo bajya bati nange ndi umurokore. Imana igiye kuzana ibintu bituma umuntu uburokore bugira success, ku buryo umuntu noneho atamwazwa no kwitwa umuntu w'Imana.
avuga ati nubwo mubona ndi minisitiri nanjye ndi umupantekote ati se wariwe ati nariwe ati ko mfite isoni zigiye kudukurwaho Imana igiye kudukuraho igisa muri gisuzuguriro abantu bavuge bati burya se nawe wariwe ati nariwe abantu bagiye kumutera ishema ryo ishema kuko Imana iyoboka mu itorero ryayo abantu bavuga ati tutangariye Imana ngewe ndi gusenga Imana aya matorero yo hano mu karere ka Rubavu muri urembo rwa Rubavu nzagiye ahantu matorero yatangiriye ariko tubanza kuko niko twabanje kubona ibyo bintu ibyo tuvuga turabizi twabonye Imana ikura abantu mu rupfu twabonye Imana ibara abantu mu byaha Imana igomba guhera aho yaturutse igaturuka hano iwacu kandi kareka kaka kuko biroroshye cyane kuko nitwaka nago biraka nitwaka uviriraka hanyuma aka karere kake twuzuye umwuka wera nujya mu giterano karirimba uririmbe kugeza ubwo uyoberwa ibibaye indwara zikira utarasenga ibyo rero Imana igiye guhamagara n'abavuga butumwa b'abaririmbyi bazaba bahimbaza Imana baririmba gusa banakuzura umwuka wera tubivuze nka muntu ariko Imana itabiherekeresheje imbaraga z'umwuka ntacyo byamarira ababyumva niyo mpamvu tugiye gusenga hanyuma ubwo gusenga muri rusange kugira ngo Imana iherekereshe ikiganiro imbaraga z'umwuka w'Imana wayo abateze amatwi ikiganiro bumve ko ububyutse ni njyewe nawe uri kureba ikiganiro buzaheraho aho uri hirya kuba wowe ushaka kuba njye cyangwa Imana ngibonaho ihera none kuko Imana yo twarayitindiye igeze mu gishabona umuntu uyu munsi ubyemera ndumva twasenga yego kari muri sengesho pastor Mana yacu nyemerera gushimire ku buntu bwinshi cyane ugira washyize mu itorero ryawe gushimira umugaragu wawe mwami washimye ko mu gihe nk'iki kivuga butumwa rikorerwa kuri internet umushyiramo umuhamagaro wo kubwira abantu ubushake bwawe namaze kumenya neza nashidikanya ko kuduha umwuka wera bishaka waravuze ngo duha abana bacu imigati tugaha abana bacu amafi ngo ntukuza tuguranira Mana rero nge n'umugaragu wawe turi hano muri kino kiganiro kakwisabira ikintu kimwe kandi ukiduhe uzaduhe kubona ibyo wavuze bisohora tugihari amen yo kugira ibiganiro gusa nka archive aho guzagira igihe tuvuga ngo iby'Imana yatubwiye birabaye icyampa ngo Imana no gusenga kwacu maze tuzahure ibyo tuvugana no bihari abantu bazuka amagufa yegerana imitsi ijyaho umubiri ujyaho abantu bari kwizangano urukundo ruhari abantu bikundiye ku ijuru igihugu cyagize umugisha wo itoro ryasuye mu murongo ndagushima rero ko umugaragu wamuhaye umuhamagaro kandi y'ububyutse bwaje no kubaho bwabyaje ubuzima bwaje ntabwo ariko tuzaba abanyuma waravuze ngo muzaba umutwe ntimuzaba umurizo muzaba imbere muzaba inyuma muzaguriza amahanga ntago azabaguzaho muzaba umunyu w'isi inzu yubatse ku musozi umucyo w'isi umugisha abo turi kumwe kino kiganiro uzacyumva wese ntaba ari twebwe Mana ntazabone twebwe Imana izavugana nawe mu buryo butandukanye bitewe nuko ushaka kuganira nawe kandi turifuza ko tubona abantu dubuhamya bavuga bati nditeguye ko Imana inkoresha twabonye ko umuntu we yagira ububyutse akabushyira abandi itsinda ry'inzu groupe ntoya abantu benshi Imana ifite umwuka wisagutse buzayishyira icyadonga imitima kibona ahantu ni ku musayi urakoze Mana ngushimiye byose muri Yesu nkamugira neza amen.